Reka nanone nkwifuriza amahoro y'Imana wo gukurikirana David Rwanda umunsi ku wundi. Ikiganiro cyo nibaho nkawe ubwawe, nkwibutsa gukora subscribe aho utarayikora kugira ngo ujye ubasha kunkurikirana umunsi ku wundi. Nibyo koko ushobora kubyumva cyangwa ukumva ko ari ibintu bisanzwe bitewe n'igihe cyose umaze ubyumva cyangwa se n'igihe cyose umaze ubitekereza ndetse ntubiha agaciro. Gusa koko mu by'ukuri nk'uko babivuga bavuga neza abahanga ndetse babyize mu bintu bya teoloji ndetse n'indi bitandukanye cyane. Abo nibo bahamya neza ndetse bagahamya badashidikanya ko Bibiliya burya ngo iyo uyisomye neza ibasha kuba yakuyobora ndetse ikakuyobora inzira nziza cyane, ikaba yaguha kuba umugabo w'indakemwa mu mico ndetse no mu myitwarire. Ariko nanone burya ngo iyo ubashije kuyisoma nabi ndetse ukayumva uko itanditse ishobora kuba yakuyobya ndetse ikagushitsa ku nzira y'irimbukiro. Urakaza neza mu kiganiro baho nkawe ubwawe. Nimba utarakora subscribe ngusaba kugira ngo uyikore maze ujye ubasha kunkurikirana umunsi ku wundi. Mbere yuko tuvuga iyi nkuru cyangwa se tugira ibyo tuvugaho kuri uyu muntu, reka tubanze twifashishe rino jambo ry'Imana riri muri Zaburi. Iyi ni Zaburi Dawidi yahimbye ubwo yari guhangana n'ingabo z'Abafilisitiya. Ni Zaburi ya 56 igice cya 5 kugeza ku gice cya 8. Aya magambo ni meza kandi niyo yabasha kuba yadufasha kugira ngo tubashe kugira icyo twageraho. Aya niyo magambo yanditse ndetse abasha kuba yasobanura inkuru yacu neza mu buryo bwimbitse. Haranditse ngo Imana izampa gushima izina ryayo. Imana niyo niringiye sintinya. Abantu babasha kuntwara iki? Biriza umunsi bagoreka amagambo yanjye. Bibwira ibyo kungirira nabi bisa. Baraterana bakisha bakarondora ibirenge byanjye. Kuko bubikiye ubugingo bwanjye. Mbese gukiranuka kwabo kuzabakirisha. Mana tsinda amahanga hasi n'umujinya wawe. Iyi ni Zaburi Dawidi yahimbye ubwo yari guhangana n'Abafilisitiya ari gusaba Imana kugira ngo ibashe kuba yamuha imbaraga. Ndagusaba kugira ngo ubashe gukurikirana ndetse ubashe kuba wasobanukirwa neza kino kiganiro baho nkawe ubwawe. Reka duhuze ibi bintu ndetse tubashe kubihuza n'iyi nkuru y'uyu mugabo. Mu giturage kimwe hari umugabo w'umuherwe cyane. Gusa uwo mugabo w'umuherwe rimwe yari aryamye ndetse mu kuryama ko aribagirwa ntiyabasha kuba yakinga inzu ye. Gusa mu kwibagirwa gukinga inzu ye yasanze rwose ibintu byose yari yasize muri saro ye bari babashije kuba babitwara. Dore ko mu byo bari bamutwaye hari harimo amamashini ye ndetse na gaze yatekeragaho ntabwo bigeze bayiha agahenge dore ko nayo bayitwaye. Uwo mugabo yabayeho nabi ndetse abasha kuba yakivovotera Imana dore ko yari amaze kubona neza ko ibintu byose babitwaye kandi uko yibwiraga ndetse nuko yatekerezaga rwose yibwiraga ko ari umukiranutsi cyane. Ibyo rero byamuhesheje imbaraga ndetse bibasha kuba byatuma rwose yababara cyane bitewe n'ibyari bimaze kuba byamubaho. Yabashije kuba yakivovotera Imana ndetse yibaza ibintu bimubayeho ntiyabasha kuba yabisobanukirwa. Atese Mana no kubera iki rwose ari ngewe bibayeho. Yararakaye cyane ndetse muri iyo minsi ntiyigeze ajya guterana n'abandi kugira ngo abashe kujya mu rusengero aho yasengeraga. Dore ko yumvaga ko muri we rwose nta mbaraga ndetse nta n'ubushobozi afite bwo kuba yajya guterana dore ko yatekereje ko Imana rwose itari mu ruhande rwe. Gusa yakomeje kuba yagendererwa ndetse akajya asurwa n'abandi bagenzi bamubaza ati ese mugabo kutakiza gusenga byagenze biti? Ati shani mubireke mwe nimusenge mufite Imana. Naho nge rwose ndumva nta mbaraga ndetse nta n'ibyiringiro mfite byabasha kuba byashoboza kuba naza gusenga. Umugabo yakomeje kubaho ngaho ndetse ashira icyumweru cyose rwose atabasha kuba yajya guterana n'abandi rwose. Kandi uwo mugabo rwose cyari ikizira ko yari no kumara iminsi 2 atarabasha kuba yajya ku rusengero ngo aterane n'abandi. Ariko mu kwibwa kwe rwose byatumye acika indege ndetse aracogora cyane. Dore ko yatekerezaga ko rwose Imana yamwibagiwe ndetse kitakinamwitayeho. Gusa haciyeho iminsi rwose yaje kumva inkuru ndetse yumva inkuru y'akababaro cyane. Umuturanyi we rwose inzu yari yahiye ndetse yakongotse. Gusa mu guperereza amakuru ndetse no mu kugenzura neza baje gusanga hari gaze yaturikiye mu nzu y'uwo muturanyi we. Abana be barapfa ndetse n'umugore we arapfa. Dore ko n'uwo muturanyi we rwose bitigeze bimuha agahenge dore ko nawe yahakomerekeye cyane akajya mu bitaro. Gusa bakomeje kuba bagenzura ndetse baraperereza neza basanga rwose wa mugabo ibintu byose yari yabuze ari wa muturanyi we wari wabyibye. Nuko mu kubyiba rwose yaribeshye ndetse mu kuryama kwe ntiyigeze afunga ya gaze neza yari yibye. Rero ya gaze niyo yabashije kuba yamuturikana ndetse yica umuryango we wose nawe imusiga mu burwayi bukomeye cyane. Wa muturanyi nibwo yaje kwibuka ndetse aratekereza cyane abasha kuba yakibaza ati ese Mana yanjye no kubera iki ngiye bino bintu atari nge byabayeho. Niho yagiye yakumva agaciro neza ndetse yumva ko Imana rwose yagize uruhare mu kubaho kwe ndetse no mu buzima bwe.
nibwo yagiye yakumva ndetse atekereza ko rwose kwivovotera Imana kwe nta mumaro byigeze bigira. The point key: ndabizi neza nawe rwose hari byinshi uhura nabyo ndetse bikabasha kuba byakubangamira bigatuma rwose wumva ko ukwiye gucika intege, cyane cyane kubemera Imana ndetse no mu bandi bose basenga bafite imyizerere yabo. Hari igihe ibibazo bibageraho maze ibyo bibazo bigatuma bacogora mu rugendo rwabo. Rimwe na rimwe batangira kuba bakivovotera Imana yabaremye, ndetse na ya Bibiliya dufata nk'umuhanuzi utavangiye bagatangira kuyitera ishoti ndetse bakumva ko nta kibamariye, dore ko ibibazo ndetse na situwasiyo baba barimo ako kanya baba bari gutekereza. Nyamara ntibibuke neza kuko Imana iteza ikibazo kandi rwose iteganyije no kuba yagira ikindi kintu rwose yazana kugira ngo kibe igisubizo cy'icyo kibazo. Dore ko koko nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ati mwinjire mu marembo y'Imana rwose mushima, ngo muvuge imirimo ndetse no gukomera kw'Imana bihoraho. Nibyo koko ibibazo bibaho ndetse bihoraho cyane mu buzima, ariko rwose ibyo ngibyo ntabwo ari byo biduhesha imbaraga, nta nubwo ari byo bituma rwose twabasha kuba twacogora. Ikiganiro nibaho nkawe ubwawe, nta mbaraga ndetse nta n'ubushobozi wowe rwose ufite bwabasha kuba bwatuma ko Imana yakwibagiwe cyangwa se yakuretse. Nibyo kenshi uzahora n'ibibazo byinshi ndetse uzahora n'ibintu byinshi bibasha kuba byatuma ucogora mu rugendo, ariko koko ibyo bintu uhura nabyo umunsi ku wundi ntabwo ari byo bisobanuye ko Imana yakuretse cyangwa se ko itari mu ruhande rwawe. Erega ujye utekereza ndetse ufata urugero ku bandi, ibyo byose uba unyuramo ntabwo ari we rwose uba warabinyuzemo wenyine. Hari benshi bagiye babinyuramo ndetse abo bantu babinyuzemo bagakomera ndetse bakabasha kuba babinyuramo neza ndetse bakahavana ikamba rya gitwari rwose. Rero nta mpamvu yo kuba wakivovotera Imana ndetse utekereza ko rwose Imana yakwibagiwe, ko ntacyo rwose imaze ndetse ko nta n'icyo yakoze ku buzima bwawe. Ndabizi biriho byinshi, ahubwo ibyo byose biriho niko udashaka kuba wabitekereza ndetse ngo bibone ndetse ubishireho rwose gahunda ndetse ngo ubashe kuba wabitekerezaho cyane, maze ibyo ngibyo biguhesha imbaraga zo kuba washima Imana umunsi ku wundi. Hari inkuru nyinshi zo muri Bibiliya ndetse n'abandi bantu benshi bagiye bahura n'ibibazo byinshi, gusa ibyo bibazo rwose bagiye babinyuramo ndetse bakabinyuramo bakomeye. Muri ibyo ngibyo twavugamo nk'umugabo witwa Yobu. Rwose umugabo witwa Yobu muri Bibiliya baramuvuga ndetse bakamunonosora cyane, bavuga kuntu imitungo yamushizeho ndetse si imitungo gusa we yamushizeho gusa, dore ko ahubwo n'abana be ndetse n'umugore we babanaga mu nzu baryamana babyaranye nawe yamwihakanye. Ariko bitewe n'imbaraga ndetse no gukomera kwa Yobu ndetse no kutikuraho kuba inyangamugayo kwiwe, ibyo byose byamuhesheje imbaraga ndetse Imana ibasha kuba yamukubira imuha ibirenze ibyo yari afite. Nibyo kuko ndabizi nawe ufite ibibazo byinshi ndetse kandi bikuremereye. Hariho kubura ubushobozi bwo kuba wabaho, hariho kuba wabona abandi uko babayeho ndetse ukiheba cyane ukumva ko we rwose wasigaye inyuma ndetse wasigajwe inyuma n'amateka. Gusa ariko kuri guhari ndetse kutazigera guhinduka si uko nguko biri rwose, dore ko rwose ubuzima urimo ndetse hari abantu benshi bagiye babucamo nk'uko nahereye kare mbivuga. Hari benshi bagiye babucamo ndetse bakabucamo neza cyane. Rero komera ndetse ugira ubutwari ndetse ukomeze gusenga ibibazo ucamo ndetse n'ingorane ntibiguheshe imbaraga zo kuba wakihakana umuremyi wawe. Nibyo koko hari byinshi unyuramo ndetse ibyo byinshi unyuramo bigatuma rwose wiheba ndetse ukaniganyira, ariko rwose burya ujye utekereza ko rwose mu bibi byose ndetse no mu byiza buri kintu cyose kibaho kubw'impamvu, kandi burya impamvu ituma ikintu kibaho aba ari ukugira ngo cya kintu kizagusigira isomo ndetse iryo somo uzabasha kuba waryigisha abandi bahuye n'ibibazo bimeze nk'ibyo ngibyo. Kandi burya ibikomere byose uko bigenda byomoka niko bigenda bigusigira n'amashimwe mu buzima bwawe. Rero si ngombwa kugomeza kwiheba ndetse no kwiganyira wumva ko ibintu byose rwose byagushiranye ndetse wumve ko rwose ibintu byacitse. Nta byacitse ndetse nta n'ibintu birenze rwose biri kukubaho pe, kuko nugenzura neza uzajya usanga ibintu uri gucamo hari benshi bagiye babicamo ndetse bakabicamo neza bakomeye. Rero rwose komera mwene data ndetse ukomeze kuba wakomera cyane, usenga ubudasiba kuko isaha ku isaha Imana iba ihari ku ruhande rwawe rwose. Ndabakunda cyane. Yari David Rwanda, nkwibutsa gukora subscribe wowe utarayikora kugira ngo ujye ubasha kunkurikirana umunsi ku wundi.